uyu ni umukino na wari ukomeye nakubwira ngo yo hataba imana yo mwijuru nasenze iki cyumweru cyose bakinye tumaze kuganira barambwira ngo shahe si Kigali turibuka kwegeze kutubuza igikombe nge nari nanabyibagiwe nta ndwara ndi muri Rayon Sport ariko ndavuga ngo reka imana yihesha icyubahiro n'abantu bibuke ko icyo kintu cyabaye rero mbere na mbere no kubanza gushima imana yihesheje icyubahiro muri Rayon Sport igihe nari impari imuhanga ikipe ya AS Kigali yari yahakiriye Rayon Sport mu mukino rufite byinshi uvuze ku makipe yombi AS Kigali yashakaga amanota 3 kugira ngo ikomeze kwiruka inyuma ya PFC mu ruhando rwo guhatanira igikombe cya shampiyona mu gihe Rayon Sport yashakaga kongera kugarurira icyizere abakunzi bayo bari banaje ku bwinshi kuri iki cyumweru iyi kipe y'Inyanza kandi yagiye gukina no mukino yibuka neza ku ikipe ya AS Kigali ariyo yuje igikombe cya shampiyona umwaka ushize bikanarangira yagendemo ari kizigenza wayo Amis Cedric ndetse n'umutoza Rick Mayel Rayon Sport yagiye mu kibuga ibura bamwe mu bakinnyi bayo nka Kanombe Ndatimana Robert Sina Jerome ndetse na Kawunga Leo wambaje imana byatumye yongera guhamahirwa ishimwe Kevin ndetse na tubaneje musa gatangira hagati mu kibuga Kanombe ya karito jaune ebyiri undi Robert yaje muri antreno mu musibe ejo yakoze antreno ma ejo n'ejo bundi gusa ubwo nago nyina mu kinisho mfite abakinnyi na Sina Jerome Sina Jerome ari muri suspension ariko sinzi niba mu suspension imyitozo nge nago ibaro nayisomye narugo bayinyeretse nicyo kibazo yenda navuga ariko giye wigiye cyose nagiye inyanza nagiye ntegereje Sina yakoze antreno ma nk'ebyiri eshatu ntago yambwiye ati rero kubera iki kibazo iki niki ntago rero nari kujya kubariza umuntu ikibazo deja we atambwiye ubwo yari rwanyeho azakomeza yirwarize ku mukino kuri iki cyumweru ikipe ya AS Kigali niyo yatangiye neza mu gice cya mbere Sugira Ernest yasiganwe inshuro ebyiri n'umunyezamu Bakame mu gihe Songa Isaie nawe yabonye amahirwe angana gutyo yo gufungura amazamu ariko bombo umunyezamu Bakame akababera ibamba igice cya mbere AS Kigali yari hari bigaragara cyarangiye amakipe anganya ubusa ku busa bo buriya mu mpira w'amaguru yo twese ugenda urata amakazo nk'ari yangu abonye ko kuko hariyo amakazo tuvuga iriya ni yari kubatisha ariko ariyo occasion twe tujya tuyaha 80% 90% 100% ko cyari gitego iyo uhuye na gardien wari ari kurangiza gusa nibaza ko premier tatwa kibonye deuxième tatwa ngire turayibona buriya ari ikintu twe twita tuvuga ko iyo urase nka kuriya amahirwe menshi uratsindwa kuko namona niki kintu cyo kumotiva kigenda kigabanuka abandi bakabona ko abo bantu ni bashaka gutsinda bo bakaba motive iyo babonye amahirwe bakabyaza umusaruro nibaza ko nko muri deuxième mi-temps usibye iriya frappe imwe yabonetse gardien akaye musubiza nibaza ko nta yindi Rayon Sports bavuga ko ya gize ya dusatire cyane imbere y'izamu ariko nibaza ko ni kuri tugomba kubyakira Rayon Sport yatangiye igice cya kabiri nk'uko yashoje cya mbere aho ikipe ya AS Kigali yaje nanone kubona uburyo bwo gutsinda ubwo Songa Isaie yashoboraga gucenga b'inyuma ba Rayon Sport ndetse n'umunyezamu Bakame ariko ntashobore kubona inshundura umutoza Kayiranga Batista yaje gukora impinduka mu mukino akuramo Faustin Usengimana azana Muganza Isaac hari ku minota 22 wabo iyi mpinduka yahinduye byinshi mu mukino kuko ikipe y'Inyanza nto yatangiye gusatiriza mu rya Bate Shamiru ari naryo tandukana ryo gice cya mbere ndetse n'icya kabiri ikintu nari maze kubona nuko imbaraga nyinshi AS Kigali yatugizeho byagiye biterwa n'amarorance Faust yagiye akora ariko hari akantu yagize gatoya agiye gusova akora ku mupira nge nabikurikiye ikintu cyanyeretse ko yabaye tusheme abakinnyi mu kinyo bashaka gukina amacaka yirangiza ikipe igatsinda yirimo we ntago nabimubwiye ariko nge nabibonaga igice cya mbere igice cya mu minimitari twaganiriye ubundi akora Laurence nta Laurence yakoraga ndende ibintu byose yabikoraga hafa ukubera uburibwe ariko ntago we yambwiye ko ari bwaye na doctor ntiyabimbwiye ariko nk'umuntu we umupira igihure kuri kiragisho uko umukinnyi asanzwe akina hanyuma imipira akunze gutera wayibura wakwibuka muvoma yakoze icyo gihe n'uburyo yakoze kuri shock nge nicyo cyo cyatumye mpindura icyo ngicyo musubiza tubana inyuma nongera mu mwataka no wihuta ariko namubwira ko ngomba kudutsindira igitego namubwiye ngo ndamubwira ngo gende utsinde igitego Fuad Ndayisenga niwe wabonye amahirwe yo gutsinda Rayon Sport bwa mbere ubwo ishoti rikomeye yateye Bate Shamiru yazaga gukora icyari cyamuzanye uyu munsi agakuramo umupira wari ukomeye kurusha indi yose yaganye mu mazamu y'Imuhanga Rayon Sport yakomeje gusatira cyane maze ku minota 48 w'umukino Jihad aza gushyikiriza umupira Muganza Isaac wirutse agasiga b'inyuma wa AS Kigali ateye mu izamu Bate Shamiru wumugarurira ku kirenge niko kuwusubizayo ari nako noneho gana mu nshundura umukino waje kurangira igitego kimwe ku busa bivuze ko AS Kigali yagumye ku mwanya wa kabiri n'amanota 48 mu gihe Rayon Sport yagiye ku wa kane n'amanota 33 na gicumbi bagatandukanywa n'ibitego
nibyo kuko aho twari tugeze haranu buri nota rifite agaciro ariko kuba tuyabuze haracyasi udusigaje imikino itatu ntuzakomeza tureba twireba tutareba abandi kuko amahirwe yo yagabanutse ariko tuzakomeza turgenda tureba ko iyo mikino yindi sigaye ko tuzabona mu manota 3.